Fiti chizire icho kuzagera kucho nchaka. Hey, fiti chizire gikomeye icho kuzagera kucho nchaka. Oh, manani wowe nirinjiye. Bless me, bless me, oh my God. Hey guys, rekano ngire kubasuzuma ifuza kugugwa neza mu ndu 95.5 iyi ni mugabo TV show. Ngare ba mutipe rero wawundi watangije indirimbo ya mugabo TV show bamwita Kude. Bamwita Kude. Ni umusore ukiri mutoya cyane agira umunyeshuri. Ya ndi umunyeshuri cyane. Ni umunyeshuri ushoboye, ni umuhanzi, ni umusizi. Today rero turamusuye kugira ngo twumve kubijyanye n'impano ye y'ubuhanzi. Tumenye ngo bimeze bite. Mwaramukumbuye, ni umwana mwiza, aritonda, azi kuririmba, akunda n'ishuri. Ariko uyu munsi tonye turagarutse, reka tumuhe umwanya banze abasuhuze. Hey guys. Ya, ndabizi mwaratubonye kuri YouTube channel Mugabo TV show. Ya, twarabikunze cyane. Twakunze comment zanyu ndetse dukunda na buri kimwe cyanyu ku bwitange mwagize. Ya. Nara dukumbuye mutugaye gutinda ni mutugaye guhera. Oh, ubona twe niyo mpamvu tuje ngo tubahe imizigo. Oh, yeah, twifuza kubona murira, twifuza kubona kamwenyu mu maso muke. Yeah. Yeah. Ibyiza kabisa, ndumva ubashije, uracyashoye. Asante kabisa, ndagushimye nawe cyane kuri esprit yawe guhora uduhereza. Ya cyane, Imana izaguha umugisha kandi ibyo ukora nawe bizajya bitera imbere. Umunsi wa none se none ugeze hehe? Ya, uyu munsi ndacyari gukora cyane kugira ngo nanjye ndebe ko ejo nakwiteza imbere mu muziki ndetse no mu busizi bwanjye, kuko dufatanyije n'Imana dusenga buri gihe kugira ngo izaduhereze natwe tugere ku cyo dushaka, intego yacu. Kuko umuntu mu buzima afite intego yo kugera ku kintu gikomeye cyane. Ubu ngubu nkanjye mba numva nshaka kuba nanjye billion. Mba nshaka kugira ngo nanjye nibura kazafatwe nzagere ku kintu gishimishije cyane, kugira ngo aho ndi nanjye nzahave makure n'abandi bahari, mbashire nanjye ahantu hageze hameze neza cyane hashimishije cyane. Use every day nk'imbogamizi uhura nazo zijyanye no kwandika, gusohora indirimbo, se bimeze bite? Ya, imbogamizi ntabwo zabura, kuko urabona nk'ubu ngubu mu buzima tuba tubayemo, ya ni haso cyane kabisa, nawe urabizi buragoye kugira ngo ubone amafaranga yo kugira ngo witamike ndetse uniyambike, biragoye cyane. None kugira ngo unafate n'umwanya wo kujya muri studio kugira ngo ugaragaze impano zawe, ewa ni hatari kabisa, biragoye. Fo bya danger, ariko nyine nawe ubyumve, ntabwo byoroshye. Hari abantu nyine bagoye kuri mu haratutamo indirimbo uyu munsi ufitiye mirongo. Nawe uyu munsi naye ndi kwandika, gusa abantu banje ntabwo naba buri kintu nabahatamo kabisa, kuko ndi gukora kugira ngo nereke abantu ndetse nanumvisha abantu, kuko nago ibyanjye bizarebwa gusa, ahubwo naba abantu bafite ikibazo cyo kutabona bazanabyumve. Reka tuguhe umwanya rero ubanze utema wadukurikiye. Fiti chizire icho kuzagera kucho nchaka. Hey, fiti chizire gikomeye icho kuzagera kucho nchaka. Oh, manani wowe nirinjiye. Bless me, bless me, oh my God. Hey, for sure najinjire kucho nifuza. Hey, mana for sure ni wowe niringiye. Na undi neze wowe chiriro, utari wowe irugira. Hey, yeah.
watangiye kubambiriye ey natwe turacyariho tugusaba mana fasha mana fasha mfasha fasha mfasha mana yaje mfasha hey yeah yeah urakoze cyane ariko sigari na gospel ya gospel nabyo ndabikora cyane ya ndakeka nta kintu nta muziki nyarwanda ntashobora gukora ya atari ukwikina cyangwa se kwiyemera ku bantu ndakeka mbonye indirimbo mu njyana runaka nayiririmba cyane kabisa ya kuko ni ibintu biba biturimo ntago ari ibintu tujya gushaka mu makayi ahubwo ni ibintu usanga n'ababyarakujemo tu na kavirus kakubamo nabifata nk'ubumuga bw'umuntu buri muntu ngagira inyogoye nagira ngo numve inyogoye yawe none mise nyumva ni ubumuga bukoremo bwo kuririmba ya ni byiza cyane kandi urashoboye uzanagera kure ya santi kabisa imana iguhe umugisha ndetse n'abantu baba badukurikiye cyane imana ijye ibahereza umugisha kandi uzana bampere n'umugisha urenzeho mbasabire ya mugabo TV show rero turabakunda muri abantu beza rwose mu dukurikirana mu mwakoze subscribe like share and comment kuri mugabo TV show turi kumwe na none umutipe kude izina rye rikunda kungora cyane mwihangane bamwita kude amazina y'ababyeyi ubushize yarayavuze ntago yakorerwa ayasubiramo ariko yitwa kude ni izina ry'abahanzi kuri mwe mushaka kumushyigikira ku bijyanye n'impano ye mushobora kutunyuraho mukanyura ku mbuga nkoranyambaga zacu zigiye zitandukanye nimero za telefone kugira ngo mubashe kuba mwamushyigikira kira n'umwana mutoya ukiri mutoya arifuza kugera kure kugera nkaho abandi bagiye bagera everyday rero akeneye support kuri mwebwe mudukurikira tan kwa tano reka twigire ku musozo kugira ngo tugire abandi tujya gusura tuganirize dusoza n'icyo bwa abantu badukurikiye ya abantu babadukurikiye ndabashimye cyane kabisa imana ijye bamuhera umugisha kandi gahunda nani ya yindi nuko kanda subscribe unakora share kugira ngo ibintu byacu bijye bigera ahantu hagiye hatandukanye nababwiye ko atari kugira ngo hano mu Rwanda cyangwa se ahantu tuba turi mu karere ka Kirehe kugira ngo babibone ahubwo isi yose igitubona kabisa ya Imana iba umugisha cyane urakoze cyane cyacu cyabura tuzasubira santi kabisa yeah.